umushoferi upakira nyabugogo ku muhanda yarimo apakira abagenzi nuko yinjiramo umukobwa wambaye ubusa buriburi. Umushoferi yamubonye gutwara imodoka biramunanira akomeza kumwitegereza cyane, nuko umukobwa aramubaza ati kudatwara imodoka ukaba unyitegereza cyane ni ubwa mbere ubonye umukobwa wambaye ubusa? Undi aramusubiza ati ntabwo ndimo kwitegereza ubwo busa bwawe, ahubwo ndimo kwibaza aho uri bukore amafaranga uri buze kunyishyura.